Mukomere cyane ndabaramukije n'umukunzi wanyu mako ndaje rero kuri uyu munsi kugira ngo tuganire naho mbona uyu munsi wa Jumapili warangiye umunsi wo ku cyumweru warangiye ariko haracyariho amasaha make yageze nko ku masaha imwe n'inusu reka tuganire rero kandi tuganire bya bindi bya mako nibisanzwe ariko kandi bisanzwe reka tuganire kubera ko muri iyi minsi hari abantu batazi ko isi hinduka hari abantu badashaka gushyira ubwenge ku gihe hari abantu bumva ko uko babayeho mu myaka ishize mirongo bacunaguza abantu bica abantu biriza bakavuna umuhe bakongezwa undi ko isi niko ikiri niko ikimeze siko biri rero ibintu byose birahinduka ndetse n'amazi yo mu nyanja hari gihe avuga ati natwe tugomba kujya hejuru amazi akivumba gatanya abantu bakabigwamo ayo hasi akajya hejuru niko bimeze rero aka karimbo rongatuye FPL yigize surivu yanze kumva yigize agatangaza yumva ko ibinyuma byayo ari byo izakomeza kurisha aka karimbo rero ndababwiye ngo bashyire ubwenge ku gihe kandi ngo kwirizariza burya no buryarya byo nibyo kwirizariza buri munsi aho mutsitaye hose no mugeze hose babaje ati mwiriwe ati bakoze genocide ati mwiriwe gute ati bariya barapfobya ati amakuri yo mu buzima bw'abaturage ati bariya ati bonsa majerika ya genocide ati ibyo iterambere umuhanda ibiki bimeze gute ati bariya ati nabana bakomoka ku bavyeyi bakoze genocide urumva ngivyo rero FPL bisubizo byose ibyo washaka kumubaza muri FPL maji ati rimwe guteranya rimwe ni kangahe ati bakoze ho nyabwoko umubajije ati ati uyu mugezi wita gute atabatayemwe abantu bishemwe abantu nguko FPL kwimeze ntabwo zikugendana nibihe FPL ziko abo ihora igerekaho ibara urusyo kobo batabona cyangwa se isi yo itabona ubwo rero muri iyi minsi ntabwo ariko bimeze FPL ndagira ngo mbabwire ko aho ibintu biri kugishyabishira ni habi cyane kuri mwebwe n'abandi bameze nkamwe ariko kandi hariho abazarusimbuka hari abazarusimbuka atari uko ari beza ataraberanda ariko kubera ko niko bimeze niko isi yacu iremye ntabwo ari bose rero bo muri FPL babaye abo ngabo ariko ndahamya neza ndashidikanya ko bamwe bake muri FPL bazarusimbuka kuko nibo batanga makuru kandi nibo navuga ko aribo bafasha abatorokanya makuru kumenya uko ibintu bimeze uko ibintu bihagaze naratangura rero reka mbumvishe kuri aka karirimbo ubundi kwanzike Jumbo.
yakundanye n'umubebi wanyu aramwiyongoza injuga ziramufata abaduteye story turagotwa muri ghetto hatuye umwana ndabona hiye sinamugotwa nimufashe turebe viye turebe na mere namwe murayoka murabona ko turi ku myako Sigue mi mundo te sabano Mi mundo sigue mi mundo te sabano ibintu ni danje rero abatabibona nakazi kabo ariko ibintu ni danje aho ibintu bigeze ni danje ubwo urumva ko naguma muri danje nyine ariko ibintu byabaye danje ubwashize rero ubwo duherukanye mu ndwi iheze nababwiye ko hariho umukoro nta wundi no kumugomba kumfasha gutorurukanya amazina naho binyengeje abo bagizi banabi bakora FPL bizanye nk'impunzi kandi atari impunzi ikindi kandi birabasaba gushishoza kugira ngo utaza kwihenda ku muntu kubira ko mufite icyo mupfa cyangwa se utamukunda cyangwa se mufite ibyo mwapfuye ni babandi kandi birigaragaza abo bakozi ba FPL akenshi cyane bama bagiye gufata amabwirizwa aho ngaho nyine aho mu kuzimu kwa Kigali aho abo bantu rero murabazi ko bama babwira ngo ibintu bimeze neza ngo abarwanya ubutegetsi ntacu bazoshika ko ibintu bihagaze bwuma abo bantu bababwira udukukuru twineza yo mu butegetsi bwa FPL kandi dufite abagowe dufite ababurirwa irengero dufite abicwa buri munsi dufite abasenyerwa abo bantu rero nabo ntabandi mbabwira abo amakuru yabo rero murayasunika n'ingoga kandi mungezeho amakuru y'ukuri kubera ko atari amakuru yayandi yo gutoragura gusa kugira ngo ejo bitaza kuba ibindi hanyuma rero andi makuru nuko mfite amakuru ariko ni umukoro utoroshye kandi uroroshye ku muntu afise ubugombe cyangwa se gushaka uwo muntu rero wese abyiyumvamo ndi gushaka amazina 50 ku muntu wa mbere azoyarungika akarungika amazina 50 y'abantu bamaze kwicwa mu Rwanda mu gihe cya corona uwo muntu n'ukuri izina urumva uzanye abantu 50 uri wa mbere amadorari 100 urumva ku muntu urumva kuzaba utoye umuntu umwe n'amadorari 2 uzanye abantu 50 ro kwikubitiro mbere yuko tugera ku itariki 5 z'ukwezi kw'indwi ayo mazina akaba yoherejwe yaje kandi uwo muntu wohereje nuko ugomba gutanga amazina yiwe ugatanga aho akomoka cyangwa se aho yaratuye aho yiciwe abamwishe umwirondoro we mbese byaba ngombwa ugashyiraho ni foto ye ni tariki w'umuntu yapfiriyeho ikindi nuko uwo muntu wa mbere nyine ayo mazina numara kuyatanga amaze kugaragara no guhita nange nyabatangariza kugira ngo ataza kugira umuntu aza gutanga amazina yatanzwe urumva ko rero ntibyoroshye na mazina 50 y'abantu bishwe na FPL inkotanye muri ibi bihe bya corona ahisi yari ihanganye no kwica umugera jyewe ntavuzeho rumwe nabo murabizi neza komba ko sinirirwa ndazamo aho isi yari ihanganye n'umugera wa corona nakomeje kuba nti umugera jyewe navutse nk'usanga umugera sinzi niba ari wo corona aka kanya rero mbabwira nuko nizo maske ntizigikenewe haba mutuzi cyangwa ahandi ubyambara ubigombye utabigombye ukabireka ariko kandi nyine ngo mubandanye mwikingire corona hano sinzi ndi mugera numvise bavuze ko ngo wadutse ngo simbura corona ngo witwa monkeypox aureo monkeypox rero ntumbaze rero mugera wo mu nguge nawo uko wadutse ibyo ntimumbaze ariko ibya corona byo byabaye ibya corona nyine kwa rugukorora gusa
Hanyuma rero ayo mazina umaze kuyandungikira niko kazi ndi gukora kakanya abo bantu amaze kwicwa n'inzego z'umutekano kuva muri imyaka 2 iheze ndungikira amazina 50 niba ugomba ko ngufasha nyine kandi nawe wifasha n'agashimwe k'amadorari 100 n'agashimwe k'amadorari 100 k'umuntu wa mbere azondungikira ayo mazina y'abantu 50 numara kuyarungika rero nzahita nyatangaza kugira ngo uwundi muntu azakohereza yandi ataza kwihenda ngo nabitoye kuko bibaye photocopy urumva ko ayo mazina ashobora kuza ari amwe asa ari copy akoherezwa n'abantu 100 ubwo rero no kuba ngo amazina kingeraho bwa mbere no guhita mva ngo nguyu uwagitoye ayo mazina yandi ntuze kuyoherezamo ikindi kandi biroshye ko mushobora gukorana nk'itimu y'abantu babiri batatu kugira ngo ayo madorari muyagabane mufashanye kugira ngo mutihenda nuko gutohoza ko ibyo mwandungikiye ari byo bigomba gufata indwi zibiri cyangwa ibyumweru bibiri kugira ngo abantu abombaza bambwire ko ari byo cyangwa atari byo ntabwo ari gukorera ibyo mwiboneye gusa ayo mazina arakene mwumve ko arakenewe ariko kandi harayo dufite ariko kandi mu gutohoza by'ukuri niyo mpamvu nahisemo iki gikorwa aho rero naho ndahavuye ngiye ku kindi kintu nacyo kitoroshye ariko kandi umutwe w'ikiganiro cy'uyu munsi rero uragira ngo impumuro yigufa yaburaje imbwa birangira imbwa yayuye kwakundiye abantu bazi kurya akanyama kari kwigufa nk'abamako barakarya nako ku musokoro bakavanayo amagufa bagaterera hanze ati imbwa ni wakiri imbwa nayo ikicwa na wa muhumuri uvuga ati inyamiri hehe ayikubise hose gasanga ni igufa ikarizenguruka inshuro zibiri zitatu imbwa bikarangira inaniwe aho iryamye yayura ati ndaburaye kandi bari bampaye inyama ibyo bintu rero turi kubibona hari abantu bari gushaka kuturangaza baturangaza ngo hari amakuru bafite ntayo hari abari kuvuga ko ubutegetsi bubacitse abo bose biriya byose nibyo kurangaza bavuga ko bafite igisirikare ko ari cy'ubwoko bwa runaka abo bose nabashaka kuturangaza muri diplomasi zabo zipfuye ntabwo bazi ko ibihe byahindutse ibyo bintu rero ntibarangaze kuko ibiri imbere birakomeye ubukumba bw'irukuri n'ukuri ibintu birakomeye baba ndi bahora bikubita mu gakiriza ngo mu gatuza bihondagura ngo barakomeye baba ndi bahora gabanyuruza abantu ndababwiza ukuri ko ubu nabo isi igiye kubabona baba ndi bigize abacunguzi ko aribo bantu bashobora kuba bazi uburyo genocide zitegurwa n'uburyo abazikora basa nibo bigiye kubyuka na rero basange aribo nkozi zishyano kandi mwabonye ko nibyihebe nyine nibyihebe ariko ntibibarangaze ibyo mubifate nk'ukuri ndababwiza ukuri ko abo bantu nyine abo bigiza karahakajya he ejo barababwira ngo mpisha ariko ntimuzagire uwo muhisha kuko nabica nyine babi cyane ikindi kintu rero nshatse kuvugaho uyu munsi nuko abashumba bose baragiriye FPR abo bantu bose mwagiye muntu bazamuka ugasanga umuntu ejo yahora ahingira abandi ejo ngo yubatse igorofa abo bantu bose nabashumba abashumba rero bari kubiryozwa ari abo ngabo bose b'amakampani mubona ari abo ngabo babamporiki zibyo ko bamporikiwe ibyabamporiki sindabimenya kuko muri kiriya gihugu biragoye hari naho bamuniguza bakava ngo yiyahuriye mu nzu hari umuntu aherutse kumubona wamubonye azambwira ati naramubonye naramwandikiye ntasubiza ntimuzakomeze kuvuga ngo umuntu afungiye mu nzu kandi baramunigiye mu nzu ibyo navyo ni amakenga tugomba kugira ntitugomba kwakira ibintu byose FPR yavuze ngo ni ukuri wasanga baramushyize ku muniga ati niwe wabivuze wo kavuna umuheto we natwe ngo umuntu arafunze nta wamubonye hari waba yaramubonye azabivuge ibyo navyo mujye mubigiraho amakenga ikindi kintu rero kidasanzwe nuko ndi kubona ko wa mugabo Kayumba wa wundi wa vya bitero byo mu majyaruguru Kayumba ashobora kuba nka cyagisambo ku musaraba cyakindi cyakiriye ku musaraba
bagiciri bwo kubambwa kubera ko cyari gisuma cyangwa uva ariko birangira nyine ngo kirokotse Kayumba nawe rero Kayumba Nyamwasa biraboneka neza ko ashobora kuba ageze hahandi yivugiye neza ko muri ya nkuru ngo itavuzwe izindi nkuru zitavuzwe untold story ko we ategereje ko inkiko zizamuhamagara agatanga ubuhamya ngira ngo rero aka kanya Kayumba Nyamwasa harageze ko nyine atanga bwa buhamya ariko kandi yiga neza uburyo azikirano n'abahutu yarimbaguye mu majyaruguru gusa muri politike birashoboka ari ibintu abantu bagomba kwibagirwa birashoboka ko Kayumba ashobora kubana nabo bahutu kandi akabahereza nyine naho bagomba kwibukira babo akabafasha no kuvangura ababo bishwe n'abari mu buvumo bose bagashyingurwa mu cyubahiro ibyo ndumva ari ibintu abantu bazavuganaho ariko kandi murarye muri menge kuko ibihu Rwanda rugiye kwinjiramo ntibisanzwe hanyuma rero nabibonye ko hariho ngo ibiganiro abari gutegura ibiganiro bishyize hamwe muganire neza ntimuze kuganira nka kwa kundi kwarusha ibyo ngibyo nabibutsaga murantunga muganira mwizo ndimi ntamenya ubwo ibiganiro byanyu tuzabona aho bigera ikindi rero nuko nyine mbibutsa ko mugomba kwitandukanya nizo ntore nta bindi bintu bindi nta kindi kintu kindi aka kanya nuko abicanyi bose umuntu wese ari kwica umuntu wese ari gukora ibara muri ibi bihe by'ikusanyamakuru afite ingorane washaka nubwo buzi babashukisha bw'amadorari abiri cyangwa se ubwo buzi budahemba n'amadorari ageze kuri 50 mu kwezi mwakwegura kuko iminsi iraje ngo imanza zicibwe abo kujya mu mabohero bajyemo ubundi abanyarwanda n'akarere bongere batekane ntabwo rero ngiye kure kubera ko birangora ni byinshi cyane bihari byo kuvuga ariko ndagira ngo mbabwire ko mpari kandi nkomeye ukuri kwamye tuzongera ibintu ni danje rero ni mwe mwiyumvira ibi bintu ngo byabaye danje Siga